Neza shenge, urugo ruhire ruzahirwe n'umwandu w'Imana. Urabeho mwari mwiza, mfura mu bakobwa. Urabeho nseko y'abeza, mutima utuje. Urabeho mutoni wateteye ku mbuga ya se. Urabeho mutoni uzira intonganya. Urugo ruhire ruzahirwe n'umwandu w'Imana. Ese shenge, aho uribuka za mpanuro? Mama yantumye ngo muhe impano y'impanuro, ngo uzibuke gusasira umutware wawe, uzamubere isimbi risumba ayandi yose, uzamusegure, ntuzamusumbe bimwe by'abubu. Uzasangire nawe isano musangiye, ntuzamucure. Uzamusanganize ifunguro riteguranye ubwitonzi, uzamurinde gusuhererwa umuhate gususuruka. Uzamurinde kuba umunyamwaga, umuha ibimukwiye. Uzamurinde kwicuza no kwitsa imitima disi. Uzirinde niko zubakwa mu rwawe mwari. Uzisunga Uwiteka, niwe utanga byose mwari. Uzubakire ku ijambo rya Rurema shenge, ntuzakoze isoni mama ngo umutere agahinda. Urugo ruhire mwari wakunzwe. Uzubahe sobukwe na nyokobukwe mwari. Uzakunde baramu bawe na baramukazi bawe. Uzakunde umuryango wose, utibagiwe n'uwakwibarutse shenge. Uzavome kuri ya soko usanganwe y'umuco wacu. Ntukabe igicibwa, uzabe igicumbi cy'umuryango. Uzakundwe, ukundwe akazwe n'uwagukunze, ndavuga uwari udasumbwa wawe usumba bose, intwari mu rukundo no mu gukorera Rurema. Uwo warambagije kera ntashime yo kabyara, yakura bukwe akabura amahoro n'amahwemo. Ibuka ubwo mwahuraga bwa mbere disi, yarakurebye birakurenga, ugira ubwoba uratangara, utaha uca ibiti n'amabuye akuye akakurenze, utangira kubibwira musaza wawe arumirwa disi. Ariko burya disi rwari urukundo rwari rwamurenze gasana. Yo, kaze. Burya yaraye atagohetse, ajya kubibarira abandi, ababwira y'umukobwa mwiza nyampinga, usa n'akarabo keza k'iroze gateye ku mpinga, umuhozi uzira guhogora, itoto ritemba ituze, mazi yo ku iteke marebe atembaho amaribori, nyir'uruhanga ruhanaze ubuhanga n'uburanga bwiza budashira irora, nyir'umusatsi w'umusereko, nyir'urugwiro uberewe no kuba umutegarugori, nyir'ibiganza bigaba amariza, umutoni usa n'iwabo. Urugo ruhire mwari wakunzwe. Ababyeyi barabyutse basanga umusore amaseka ari yose, baramusobanuza, arabasobanurira ntiyasobanya, abasaba kujya kumusabira umugeni ntibasobanya. Basingira inkoni, bazamuka imisozi, bafata amataba, basanga abanywanyi babo barayaga, bahabwa umugeni. Ntibyatinze umusore yarizihiwe, none dore ibirori biratashye yemwe. Iminsi yabaye myinshi himwa n'umwe, umwari aragiye yemwe, asize izamukamirwaga, agiye mu rwe disi. Gusa murumuna wawe ikiniga ni cyose, bimwe by'abato, ati: "Mbe mwari kunsize, ninde uzacira imigani? Ninde uzabwira udukuru ngo nseke nizihirwe? Ninde uzanyibura natanya akandinda kurohama mwari? Ninde uzankoreza ya mata yo mu museke? Ninde uzanzanira za mpano nziza wanzaniraga?" Amarira aratemba ubudakama mwari. Abana ubereye nyirasenge bararira bahogoye, barahamagara bati: "Ngwino shangazi, wita usiga amatageni yose, ishavu ni ryose. Ngwino mubyeyi dukunda, uduhe za mpanuro." Urugo ruhire mwari wakunze. Ababyeyi bawe baravuza impundu nta nkungu, barizihiwe ntibaziga, baracinya akadiho shenge. Abagabo barivuga imyata, intore zigaca umugara, abakobwa bararirimba, imisambi igahiga ku bwawe. Urugo ruhire mwari wakunzwe. Uzabyare uburiza n'ubuheta bakure bajye juru. Uzabyare kobwa na hungu, ushime Imana. Uzabona abuzukuru n'abuzukuruza, ubuvivi n'ubuvivure. Uzatunge utunganirwe, ushime urugo utishisha, ushire amanga, ushime Imana, ube umubyeyi ushimishije. Uwagukunze gusegura igituza uzira urutoto, ndavuga Gasana usumbya abasore bose ubudasa, we waguhisemo ngo mutahirize hamwe mwese. Uzaba uw'amahoro nk'izina ryawe, izina ni ryo muntu mwari. Uzasabane nawe, museke mutarame mudategwa. Murabeho nshuti bakundwa, abavandimwe beza, murabeho babyeyi b'ingeri zose muhuriye aha, murabeho urungano rwanjye namwe bato n'abakuru, murabeho mwese abizera Imana Umwana n'Umwuka, muragahorana amahoro mu nzu ya Data naho ubutaha. Yari umusizi usiga agasigara bagasiga basiganuza. Isimbi risobetse ibyiza risobanuye byinshi mu mitima ya benshi. Nzira gusuhereza abansanga n'abo nsanga, nkunda gususurutsa abana. Umwana ishinga no gushinga umushinga ushingiye ku kurwanya ikibi cyose, by'umwihariko Umunyarwanda. Umva ye, ndi mwene Kanyarwanda, reka mbisubiremo. Uwabihakana namugwisha ishyanga, agahaha iby'imahanga kandi amahanga Dore, dore, amata. akagira Imana y'u Rwanda.